Nk'uko mubizi rero, tugenda twakira abatumirwa batandukanye. Kuri uyu munsi rero tugiye kwakira Claudette Nsengimana, benshi mwamumenye mu kiganiro Tsimburane bakwe kuri radio Isango Star, by'umwihariko mu gace bita cyangwa se mu gace kiswe Inama y'umunsi. Reka tumuhe ikaze, adusangize byinshi, atubwire naho coronavirus cyangwa se COVID-19 yamusanze. Reka tuguhe ikaze. Muraho neza? Muraho. Umeze uteze? Ni sawa. Wifunze rwose, uri kuri social media muri kino gihe cya COVID-19, byakugendekeye gute? Ngira ngo ni ubwa mbere wigaragaje mbere yuko, inyuma y'uko wenda basa nkaho bavuga ngo musubire mu mirimo. Bo nari mpari, ahubwo sinzi impamvu mutambonaga, kuko nari mpari, ntaho nagiye. Kubonaga, ariko nkanjye ngira ngo nakunda kubona ku mbuga nkoranyambaga, by'umwihariko Instagram, ko nawe uri umwe mu bazikoresha cyane. Yeah, aho ngaho nari mpari, no mu buzima busanzwe nari mpari, kuko ngiye narakomeje ndakora, ntabwo nagumye mu rugo. So nibaza rero ko ntaho naburiye kamwe, ntabwo uri igitangaza. Rero umwana kugaruka iwabo, it's simple. So rero nagarutse muri Tsimbura bakuye mu gitondo. Abayumvise uyu munsi twabanye, inama y'umunsi n'ubundi irahari. Ibindi byose bari bazi cyangwa bamenye muri Tsimbura bakwe cyangwa kuri njyewe, n'ubundi nabigarukanye. Abafana rero cyangwa se abakunzi b'Isango, inyenyeri z'Isango, bakwakire gute, cyane ko wari umunsi wa mbere nyuma y'uko ugarutse nyine, ugarutse? Bo, nta gihe kinini gishize, ahubwo muri gutuma numva wagira ngo ni nk'umwaka byibuze. Ngira ngo umunsi wa nyuma numvikanye muri Tsimbura bakwe byari ku itariki 31 z'ukwa mbere, niba mbyibuka. So hashize nk'amezi 3. Rero abenshi nyine sinabyita niba ari uko ntabwo, okay, reaction zari nziza cyane, ko abenshi bishimiye kongera kumva inama y'umunsi batari bacyumva kuri radio. Surtout nanjye nyine nyine buri gihe iyo ubonye umuntu uguha welcome, ukwakirana urugwiro iteka ryose, nawe wumva uri glad, wumva wishimye. Nanjye byanshimishije.